kira ibintu twari dutangiye kwijandikamo ngo turi gushaka za views bakozi b'Imana ukabona abakozi b'Imana uko utambutse ubutumwa bwiza batangiye gutukana ku makamera abahanuzi batangiye kubwirana amagambo atari meza ibi bintu nyamuneka ntanga ari byiza twikubita gashyi niyo mpamvu leta yacu bigomba kutureberera ikadukubita kugahwituzo kugira ngo twongere tugere dute twitekerezeho tumenye ibyo dukora ibyo ari byo kugira ngo tumenye ibyo dukora ibyo ari byo kandi byiza byubaka igihugu n'abanyarwanda ubutumwa bwiza kuko impamvu dukoze n'iki kiganu kugira ngo abantu twitekerezeho ibi bintu cyane cyane abapasiteri bamaze iminsi bakora byari bimaze gufata indi ntera byari bimaze kuba ibintu binini cyane ahubwo iyo ribitaza kugira gute umuyobozi wa Libya ataza kongera kubivugaho ngaze kubinoza neza twari tugiye kuzabona ibintu bibi biruti iyo nyubako yiza kuba umuntu nta kabuza ari kugusaba kuyisiga amarangi ya Better Paints kuko ari yayongerera agaciro nayo ikaguhesha ishema mu bandi ngaho rero ibere mu kimbo umurimbo wayo ubushinge Better Paints uruganda nyarwanda dukesha amarangi yuje ubuziranenge aryoshya aho dutuye naho dukorera haraya amazi n'aya mavuta nka Silk Vinyl WeatherGuard Fast Dry Epoxy Wallmaster n'andi atakangwa n'imihindagurikire y'ikirere dufite nasigwa ku byuma no ku modoka niba hari n'ubundi bwoko bw'irangi wabengutswa handi duhe komande ikoranabuhanga ryacu riratunganye mu kanya nk'ako guhu mu Rwanda kandi twihariye gukora mastike nziza z'ibyuma n'izibirahuri produza Better Paints murazisanga mu gihugu hose naho kurangura ni Remera ya ruguru ya gare ku muhima hateganye na hotel Kapi mu gakiriro ka gisozi hafi y'umukindo house hari kandi ni Rubavu hafi y'urusengero rw'abadive imusanze ni Rusizi ariko nuwabara ahandi mu gihugu hose ashaka kurangura produza Better Paints tuzimugezaho kandi tukamutwaza ku buntu kubindi bisobanuro iyambaza telefone n'urubuga rwacu ubona kuri screen yawe. Better Paints. Best quality, best price, good services. Tubahaye ikaze ku Ihumure TV ko mubimenyereye murabizi ko hano ku Ihumure TV tugira umwanya wo gusangira ijambo ry'Imana. Numwanya wo gutanga ubuhamya ndetse no gutanga ijambo ryiza yamuriza abantu nkuko mubimenyere hano ni Ihumure TV. Twongeye kohereza ikaze umuherereye hose yaba abatuye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'abatuye mu bihugu by'amahanga. Amasariyo yose ndagira ngo ntagire mbasuza muri ubu buryo mwaramutse mwiriwe bitewe naho uherereye ahari hose. Nkuko maze kumenyera yo nje hano bamuzi ko nzanye nkuru kugira ngo tuyiganireho umuntu ugiye kwibagezaho nitwa Valerie abatari bamenya kuri uyu mwanya rero ndagira ngo nze kuza gufata umwanya tuganire ku bintu bijye bitandukanye biri kugenda bivugwa hagatanga muri iyi minsi ariko ibintu biri kugenda bivugwa ni ibintu biba byagiye bivugwa ibyo tuganiraho ni ibintu biba byagiye bivugwa cyane cyane byibanda ku bakozi b'Imana cyangwa se ku jambo ry'Imana nibirigenda bivugwa hagatangaha mu matorero ndagira ngo tutangire tuganira tuvuga ibyagiye bivugwa ndetse icyo nshaka ko turibuze kuganiraho ndi bukomozeho ni statement umuyobozi umuvugizi mukuru wa RIB Dr. Murangira Thierry aherutse kugirana n'ikinyamakuru igihe ndagira ngo tuze bari cyo kuba tuganiraho uyu munsi tumenye ibyo yavugiyeyo ndetse n'ibyo dukwiriye gukora kugira ngo dukore umurimo w'Imana neza ndetse n'ibyo tunenga tubinenge kubigenda bivugwa ahangaha ndetse n'ibivugwa tubiganireho. Iyo mpamvu rero ndi hano kugira ngo tubiganireho murabizi iyo njangamba ngira ngo tuganire ku biri kuvugwa tubiganireho ku buryo burambuye mwaba mufite ibitekerezo mugomba kudereza muri komantere turabisoma yaba bafite inyunganizi cyangwa ibitekerezo ibyo ari byo byose aho hasi haba hariho nimero mwajya muduhamagara mukatuvugisha. Kuri uyu mwanya rero ndagira ngo tuze kuganira kuri iki kiganiro umuyobozi wa RIB w'umuvugizi yakoze ariko mu by'ukuri twebwe turibuze kwibanda nkuko nabibabwiye ku bakozi b'Imana yagiye mentioninga cyangwa se
n'abatagiye avuga ariko mu buryo yabivuzemo ndatekereza abagikurikiye mwarabyumvise harimo ibintu byiza yavuze abakozi b'Imana bakomeje kugenda bagaragaza batagakwiye kuba bagaragaza ndatangira twumva bimwe mu byo yavuze kugira ngo tuze kubona uko dutangira tubiganiraho ndetse tunabibutse kuko abatarakura subscribe bashyashya babonye iki kiganiro bagomba gukora kuri subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi na like na share badukorere kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi ubwo ndi kubwira abantu bashyashya babonye iki kiganiro aribwo bwa mbere ndagira ngo dutangire twumva aka kantu kugira ngo tubone uko turi buze gutangira tuganira nacyo ntabwo ari igice twavuga ko kitagengwa n'amategeko ko cyari igice cyubashwe rwose nanubu twizerera nanubu ni igice cyubashwe ariko ntibivuga ko abakirimo bose bacyubahisha uzi kumva ngo uwitwa padiri uwitwa bishop umwe akurikiranywe icyaha cyo gusambanya abana undi akurikiranywe gutangaza amashusho y'urukoza soni kwihisha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ibintu bibereye kimwe ibyo ngibyo ikigomba kumvikanisha ntihagire ubisanisha naho bakomoka ibyo ni gatozi cyabyamini ngo bumwe gatukisha bose oya ibyo ni gatozi babibazwa nka kanaka undi akabizwa nka kanaka ntabwo bigomba kureberwa ngo bavuge ngo byaracitse ngo abakozi b'imana babisa rero noneho hariho abigisha muri wa mutaka w'iyobokamana bizeza abantu bitangaza bakabatwara amafaranga yabo hari abantu bumva ngo ni abahanuzi abahanuzi ngo umuhanuzi uhanura ibintu bikomeye ugasanga hariho abahanura batinyisha abantu ikibi kizababaho yego cyangwa se bababwira ngo bajye kubakuraho ikibi kizababaho ibyo ngibyo byose bikagenda byamamazwa n'imbuga nkoranyambaga turabihuza n'imbuga nkoranyambaga ariko iruhande rwawo harimo n'amafaranga ariko bikoze nabyo amafaranga abantu nta kibazo nabwo ugomba kureba ibyo uhanura ari byo hariho nk'umuntu usanga iteka ahanura ngo ibintu by'intambara mu gihugu usanga ahubwo biratuma abaturage bagira ubwoba bagira umutima uhagaze yego ntabwo ubwo buhanuzi wakabaye ububaye ari nabwo Imana idusaba ngo tujye tugira ubwenge mu byo tuvuga wakagize ubwenge ukagenda ukabisengera icyo kintu kikavaho cyangwa ukabimenyesha inzego bireba yego urajya hariya kuri social media ngo wageze ukamenyesha inzego z'umutekano zikanitegura ndabanyuze anyuze ya bugufi ku buryo ziri buhe ibyo ni ukwiyamamaza nyine kwingira igitangaza hanyuma bitabaye iyo bitabaye ubwo aba yatangaje amakuru y'ibihuha uzi abantu bahere batangaza imperuka ndiyo muri bibiri noneho turi muri kangahe bibiri na rubanda uzi ariko ntinda gusohora ukazabakira aho ngaho naho urumva rero guhanura ibintu byo gukura abantu umutima uzi guhanura abantu ngo mu ijungu intambara irabaye hariho abantu nyine bahita basitopa kujya guhinga cyane akavuga ati n'ubundi si ibintu yes yes nk'uko mubyumvise rero avuzemo ibintu byinshi kandi bigiye biremereye cyane ngira ngo tuze kuganiraho uyu munsi ariko mbere y'uko dutangira no gushima Imana no kubona ko ibintu tubonesha amaso yacu nibyo twumva nari ubwabyo bimaze kuba ibintu byinshi cyane nk'uko tumeze iminsi tugenda twumva inkuru zigiye zitandukanye ibintu byafashe indi ntera kuri izi mbuga nkoranyambaga ibintu bimaze kugenda bifata indi ntera ikomeye cyane byitwa abapasiteri abavuga butumwa mbese muri rusange abahanuzi bateye baza kuri izi mbuga nkoranyambaga by'umwihariko kuri uyu murongo wa YouTube bakaza bagakoresha umurongo wa YouTube mu buryo butari bwo bakaza bakavuga uburyo harimo abaza guhanura bakagira abantu ati numa amafaranga nzaguhanurira nkubwire ibigiye kuzakubaho mu gihe kizakurikira numa amafaranga nzagusengera kugira ngo ukire numa amafaranga nzabikora uku n'uku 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 ugasanga abantu benshi baragenda bakoresha cyane cyane izi mbuga nkoranyambaga mu kugira ngo bakwirakwize izo nkuru
cyangwa se bakwirakwize ibyo binyoma byo kuza kubeshya abantu yuko bashobora kubakorera ibitangaza imana ikagira ite ikabikemura mu byukuri ibi bintu kuba ribu yabivuzeho icyambere cyo tubanza gukora dushimira imana kigiye kudukiza ibisambo mbere ya byose tugomba kubanza tugashimira imana yuko imana ribu igiye kubanza kudukiza icyo bita ibisambo byarimaze kutuzonga nimvuga ibisambo ubwo abantu bahite batekereza bumve bibuke ibyagiye bivugwa mu minsi igishize minsi ishize nibwo tugiye twumva tukumva inkuru hari abantu bagenda bavugwa ho ibintu bitari byiza ari abapastoro ari ababishopu ari abantu bakora umurimo w'Imana ari abahanuzi bakaza kuri izi mbuga nkoranyambaga kugira gute kuyobya abanyarwanda no kubereka yuko hari ibitangaza bashobora kubakorera kandi mu byukuri ari ibintu byo kubabeshya kugira ngo babacucure amafaranga yabo n'ibindi bintu byinshi bijyanye n'ubutunzi tugomba kubanza gushimira Imana yuko ribu yabibonyeho ikaza gukumira kugira ngo atagira n'ibindi bintu bindi by'ubujura bigomeza kugenda biba n'ababitekerezaga kuzaza gukora iki kintu cy'ubujura bugiye buhambaye bahite bazinduka babone ko amazi atakiri ya yandi amazi yabaye amazi atakiri ya yandi muri rusange ariko mu by'ukuri icyo tugomba gushimira Imana nuko irondo ryivanguye n'ibisambo hagiye kuba abakozi b'Imana banyaho baza bakavuga ubutumwa bwiza ubutumwa buhumuriza abanyarwanda ubutumwa bufite icyo bubwira abanyarwanda ijambo ry'Imana ryiza ariko mu byukuri ibisambo byo akabo kashobotse ahubwo ribu sinzi ukuntu nabivuga buri imageragere cyangwa he aho bashinzwe kugororera abantu babe bahagura bahagere hanini kuko ndabona bigiye gukomera impamvu ibindi byo sinshobora kubivuga yagiye avugaho uko ntibiri mu murongo wacu y'ibyo dusanzwe dukora ibiganiro byacu bya buri munsi twe nababwiye ko ntangira nababwiye ko ibiganiro byacu bya buri munsi byibanda ku bakozi b'Imana tukaganira yaba afite ubutumwa bwiza yaba afite ubutumwa bwubaka abanyarwanda aribwo tuganira aho hano twebwe ntabwo tujya twibanda mu bintu bitari umurongo wacu mbese ni ibijyanye n'iyobokamana ntabwo tujya tujya mu bindi bintu niyo mpamvu tutari buze kuvuga byinshi ku byo uyu muvugizi wa ribu yaganiriyeho kuko harimo n'ibindi yavuze mu bari showbiz cyangwa entertainment tutavuga kuko si wo murongo wacu ariko icyo tugomba gukora ni iki ni ugushimira Uwiteka wakoreye muri aba bayobozi bacu kugira ngo baze bakebure ibi bisambo ubu tujye kujya tureba YouTube dukurikirana umurongo wa YouTube dukurikira ibintu byiza bigororotse dukurikira ijambo ry'Imana dukurikire umurongo mwiza kuko leta yacu iradutekerereza leta yacu ikaturebera ibyiza bidukwiriye nk'abanyarwanda leta ntabwo ishobora kuduhitiramo ibintu bibi bisenya igihugu cyangwa se bisenya abanyarwanda muri rusange ribu igaruka ivuga ati harimo bamwe yagiye imenshoninga iranabiyama bakomeje kugenda bakoresha uyu murimo w'Imana bafite amatitire y'ababishop bafite amatitire y'abapastoro bakaza gukoresha ayo mazina kuri izi mbuga nkoranyambaga mu buryo butari bwiza mu buryo bw'amatiku mu buryo bw'amagambo yo gusenya mu buryo butubaka abanyarwanda ribu yabihanangirije arimo Pastor Mutesi n'umugabo bita Pastor Claude ati ibyo bintu murimo murakina rwose nyamuneka mubihagarike ati Pastor Claude ni Pastor Mutesi yabamenshoninze arabavugaho arababwira ati ibintu murimo mubihagarike kuko ibintu murimo ntango byubaka abanyarwanda ibintu murimo ntango byubaka igihugu ahubwo ni ugukurura urwango no gukurura inzika mu bantu agomba bibabwira arababwira ati rero ati birababaje kubona umuntu w'umugabo witwa pastoro cyangwa se umudamu witwa pastoro akaba afite titre nkingi ugasanga amatiku niyo yamusaritse amatiku niyo yamwangije akaza kuri izi mboga nkoranyambaga arimo aganira amatiku gusa akaba ataganira ikintu cyiza ahubwo bakaza gukora iki kuganira amatiku no kugira ngo basubizanye hariya ibi bintu ribu yanabamenshoniza amazina yabira yavuga ni nayo mpamvu nanjye mbavuze hano kuko nanjye sinshobora kuvuga abantu ribu itavuze ariko abo bantu mu kubamenshoninga ibiyami baha last warning nyine ni nko kubaha last warning kuko baramutse bagaragaye muri ibi bintu
buri uyu muvugizi wa RIB yaje akabona no mu izina rya wararivuze hano mu byo kuri ryo menya ko ebana nawe isani sawo shobaga gusanga abandi isani sawo shobaga gusanga abandi aho bari aho muri za mageragere cyangwa se mu bindi muhandi hano bagororera abantu bagiye bakora ibintu bidakwiye araba menshoninga arababwira ati ibi bintu mubihagarike nta kundi umuntu w'umugabo ufite urugo cyangwa umudamu ufite urugo ufite titre ya pastoro uza kuvuga ibintu nk'ibi akabivugira mu ruhame bakirirwa mu bintu nk'ibyo by'amanjwe ngo bari mu gucuruza kandi mu byo kuri bari gukwirakwiza urwango mu bantu nk'uko umuvugizi wa RIB yabivuze aravuga ati birababaje biteye isoni n'agahinda kubona umuntu w'umugabo ufite titre ya pastor cyangwa umudamu ufite titre ya pastor ufite abana akajya yirirwa ku matika hanga kuri izi mboga nkoranyambaga ku murongo wa YouTube yarangiza umuvugizi wa RIB arongeraritse aravuga ati we ubwo aribaza ati subundi ko twese dutanka abapapa abana bakatubaza ngo akazi kagenze gute papa cyangwa akazi kagenze gute mama aribaza aravuga ati se buri iyo batashye baganira bate nabana ba buri abana ba iyo babajije gakazi kagenze gute bavuga bate basubiza icy'abana basubiza icy'abana arabyibaza ariko nawe ubwawe nyine yavuza ko kana abantu bose bakibaza wa muhungu aravuga ati se buraga pastor Claude yatashye yirirwa mu matiku ya YouTube yirirwa aterana amagambo na pastor Mutesi bavuga ibintu byinshi by'amatiku tutagakwiriye kumenya nkatwe abanyarwanda murumva mwebwe ndambwe mutabyibaza uburyo batashye baganira bate n'abana babo birirwa bavugwaho ibintu bibi nk'ibi ngibi ariko bikubita gashye bareke gusuzuguza umurimo w'Imana umurimo w'Imana si ukukorwa ndakubwiye ngo niyo mpamvu natangiye mvuga ngo irondo rigiye kwivangura n'ibisambo abantu bamwe bagiye kugera bate bagiye kujya bamenya umurongo bakoreramo nimba arabatanga ubutumwa bwiza baze babwirize nimba arabatanga ubutumwa bwiza baze bahanure ariko binyuze mu mucyo bigororotse kuko nimba yanenzemo abahanuzi akanengamo aba bavuga butumwa aba pastor aba bitwa aba pastor tubona kuri social media mu byukuri urumva ko ari ikibazo gikomeye cyane ariko ntibivuze yuko ko hatari abantu b'ukuri bavuga ibintu byiza ari nabyo natwe tugomba gushyigikira nibivuze ko hatari abantu bavuga ibintu byiza byubaka abanyarwanda ariko nabo igihe nicyo gihe cyabo kugira ngo bakore nabo ibintu byiza nimba koko ari abapastoro nimba koko ari abakozi b'Imana nimba koko ari abahanuzi nibaze bavuge ubutumwa bwiza nk'ubwo abanyarwanda babakundiye mbere yuko baza muri ibintu bya social media ahubwo bakoreshe mikro zabo mu kuvuga ubutumwa bwiza bakoresha izi mikro zabo mu kuvuga ubutumwa bwiza bw'ubaka abanyarwanda ubutumwa bwiza bubatura abantu mu butumwa bwiza buza bukavuga ijambo ry'Imana neza atari uburi tukisha kuko mu minsi yashize twagiye twumva inkuru tukumva abapasiteri bamwe baravuga mu bintu byiza abapadiri baravuga mu bintu bibi ababishop baravuga mu bintu bibi abakurikiranweho ibyaha nyamara uyu murimo w'Imana n'ahantu waba uri kugana mu gihe tubona ibi bintu nk'ibi bitukisha umurimo w'Imana kuri uru rwego abakozi b'Imana nibikubita gashye aba cyane cyane baza kuri social media kuvuga ibintu nk'ibi bibi nubwo RIB yaba mentioning ikababwira cyane cyane uyu pastor Mutesi na pastor Claude ndetse n'abandi muri rusange harimo n'abandi atavuze ariko yavuze abo ngabo nuko aribo baba bamaze kubisereri mu mitwe y'abantu tugomba gukoresha izi social media uyu murongo wa YouTube tugakrea ama content meza yubaka abanyarwanda RIB cyangwa se leta nibo bashinzwe kurebera abaturage bo ntago bakemera kumva ibintu nk'ibi bigenda bivugwa ari uburozi mu mitwe y'abantu k'ibi ni uburozi ibi ni ugukurura urwango ibi ni nta kintu na kimwe byaba byubaka abantu inzangano ibiki ukajya kumva abapastoro barimo baratukana hano kuri izi mbuga deja bitwa abapasiteri bitwa ababishop bitwa iki kabona barimo nibo bafashe ya mbere mu kuza gutukana hano kuri izi mbuga nkoranyambaga kuvuga amagambo mabi
ibi bintu ntanga ari byiza nyamuneka tubihindure tumenye ibintu tugiye gukora tubishireho umutima dukore umugambi dukore umugambi dukore ibintu byubaka umurimo w'Imana umugambi w'Imana tuwunoze hano ku isi mu gihe tugihari nimba ugize Imana ukajya kuri iyo mikoro ukajya kuri iyo kamera gerageza utambutse ubutumwa bwiza nyamuneka natwe twese tubarebereho ariko ngiye impamvu ndi hano n'ukugira ngo nange nakotinze ubuyobozi umuyobozi wa RIB umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitieri kubyo yagiye avuga ariko mu byo kuri biteye isoni n'agahinda ni nayo mpamvu tugomba kugira dute guhindukira ibintu twari dutangiye kwijandikamo ngo turi gushaka za views bakozi b'Imana ukabona abakozi b'Imana uko utambutse ubutumwa bwiza batangiye gutukana ku makamera abahanuzi batangiye kubwirana amagambo atari meza ibi bintu nyamuneka ntanga ari byiza twikubita gashyi niyo mpamvu leta yacu bigomba kutureberera ikadukubita ku gahwituzo kugira ngo twongere tugere dute twitekerezeho tumenye ibyo dukora ibyo ari byo kugira ngo tumenye ibyo dukora ibyo ari byo kandi byiza byubaka igihugu n'abanyarwanda ubutumwa bwiza kuko impamvu dukoze n'iki kiganu kugira ngo abantu twitekerezeho ibi bintu cyane cyane abapasiteri bamaze iminsi bakora byari bimaze gufata indi ntera byari bimaze kuba ibintu binini cyane ahubwo iyo ribitaza kugira gute umuyobozi wa ribi ataza kongera kubivugaho ngaze kubinoza neza twari tugiye kuzabona ibintu bibi biruta ibi nimba insengero zimwe zarafunzwe nimba insengero zimwe zitagikora kubera ko zifite ibintu bimwe zitujuje akaba ariyo mpamvu leta yazihagaritse ubu nitwari tugiye kongera kubona abandi bakozi imana cyangwa abahanuzi baza nabo ku makamera kugira ngo bajye bakora bate kubwiriza abantu banabiba banagera bate ari nabyo bizana ibi bintu by'umwuka mubi twitekerezeho tumenye ibintu turimo dukora ibintu bigororotse binyuze mu murongo nibyo rero nimba ntunze urutoki nkavuga nti aba bantu bagire bate twese ubwo iyo umuntu atunze urutoki n'izindi ziba zihindukiye zindebaho ntango mba ndi kubabwira kugira ngo mbanyege ahubwo mbagira ngo twikubita agashyi tumenye ibintu dukora tumenye ibintu duhereza abanyarwanda byiza bigororotse biciye mu mucyo bakoze imana bo basige bagaragarwaho ubusambo bakoze imana bo basige bagarukwaho ubutekamutwe ibintu byari bimaze kuba byinshi cyane bivuze ko ahubwo no mu gihe kizaza twari tugiye kuzabona ibintu biruta ibi tugiye kuzabona ibintu ibi ngibi tugiye kuzabona ibintu bibi tukajya twirirwa tubona abapastoro batukana cyane noneho birucije ahangaha tugiye kubona abatekamutwe abapasiteri ebana byari bigiye kuba ibintu byinshi cyane ahubwo ribi itaza kubivugaho ebana sinzi aho byari buzagane pe kuko byari bimaze kuba ibintu bibi cyane ariko mu by'ukuri niyo mpamvu nkoze iki kiganiro kugira ngo tubiganireho wenda namwe muraza kugenda mutubwira mu makomanteri mutubwira ariko mu by'ukuri ibi bintu byari bimaze kuba byinshi byari bigiye no kuzaba byinshi gusumba uku nguku abantu babibonaka ni nayo mpamvu ribije ikagira iti gakumira hakiri kare kugira ngo batazaza n'ibiruta ibi ngibi tugomba gusenga Imana tugakora umurimo w'Imana neza tudatukisha umurimo w'Imana nimba se ari ababishop cyangwa abapasitero baza ku mbuga nkoranyambaga bakavugaho ibintu bibi urumva nk'umuntu udakijijwe abibona atubundi ndeje urumva ahita asuzugura umurimo w'Imana ahita abona ko n'ababirimo ari ugupapira ari ukuza kubeshya bigatuma n'uwateganyaga gukizwa azahita abona ko n'ubundi ntahavuye ntahagiye katwikubita agashyi iki cyari cyo kiganiro nari nateguye kugira ngo tuze kubiganiraho n'iki kintu Murangira Thierry yaje kuvugaho kugira ngo tuze kugira gusharinga ibitekerezo byacu tuze kumva icyo abanyarwanda baza kubivuga ariko mu by'ukuri reka tubiganireho muraza kutubwira cyangwa ibitekerezo byanyu mubinyuze muri komantere mutubwire icyo abakozi b'Imana bagomba guhindura muri rusange ariko mu by'ukuri ntabwo byari byiza ni nayo mpamvu kugira ngo niyo mpamvu turi hano turihumure no kugira ngo tujye tuganira ibintu byubaka abanyarwanda bidasenya ahubwo bikorera ibintu byiza bihumuriza abanyarwanda muri rusange murakoze cyane.